Twacumbitse ikiganiro cyacu nyamombe zaombe atangiye gusubiza Pastor Aimable Birangwa. Reka mbanze mbibutse uko Aimable Birangwa yamubajije. Nimba yarahunza hunza igihugu none arakivugira kuki? Icyo nyavuga kimwe nyamuhombeza ni gateranye. Nyamuhombeza ni uteranya mu gihugu. Avuga ta musanzu atanga. Nimba ndatanga umusanzu, ndatanga umusanzu muri leta. Ndatanga umusanzu mu grupe ya arme akorera hangaha abari mu ishamba. Natubwire nuko akora n'abanyeshamba kubera ko bashigikiye. Icyakabiri mubaza. Natubwire kuko guverinoma isapotinga mu bintu nyine bifasha guverinoma. Natubwire. Icyagatatu atubwire impamvu yatumye ahunga igihugu. Nimba arahunze igihugu nta mutekano muke yari afite. Kandi nimba adafite umutekano muke nacecheke. Kandi nimba adakeneye guceceka agaruke mu gihugu akorere igihugu. Ariko se kubera icyo asakuza kandi ari inyuma y'igihugu. Reka gusubiza. Amateka y'umugabo agomba kuvuga ari mu nta mugabo uzi urwana ari hanze umugabo nyamugabo arwana ari mu nzu. Urakoze. So ugo rero ndumva sinzi ukuntu nagusubiza ngo niba nshigikiye leta niba nshigikiye inyeshamba niba nshigikiye nde muri abo bose ntawe nshigikiye nta n'uwo ndwanya jewe nshigikiye ikintu cyose cyazana amahoro mu bantu ubwicanyi bugahagarara abantu bakabana bagasabana bakagendererana buri muntu wese akubaha uburenganzira bw'undi akumva yuko atamurusha uburenganzira bwo kubaho mu bwubahane mu bwumvikane muri ubu icyo nico nkeneye ikibazo nuko iyo twahagurutse tuvuge aho ikibazo kiri iyo dukubisa hababara ni ka kwa kundi bavuga ngo iyo ufashe ibuye ukari kubita mu gihuru inyamaswa uzumvisa kuzuzamenye ko ariyo ryafashe so ubwo rero ndumva nta kivugaho byinshi cyo ngico nico nashakaga gusubiza nta muntu ushigikiye nta n'uwo ndwanya icyo nkeneye ni ideoloji zubaka kandi nitujya kuvuga ibibazo aho bikomoka tujye turarama tumere nka kwa kundi bavuga ngo kubita imbeba ntababaririzi haka sinje ngo nuko ndu umushi ntangire nshigikira amafuti y'abashi ndi kuyaha umugisha nkaho atari amafuti yabusha maraso kuki ngomba kuza kuyashigikira ngo nuko yakozwe n'abashi nandire ndu umushi ibyo nibyo ndashaka rero ni umva kibishigikiye nkuko uwo niwe gateranya niwe mwakagombye gukurikira pana njeyo kandi aho nshaka kurangiriza mbwira abantu bose kandi nanje nibwira ndimo Confucius umugabo umwe witwa Confucius yaravuze mu gifaransa aravuga ngo le plus grand voyageur est celui qui a su faire une fois le tour de lui-même umugenzi wabashije kugenda cyane ngo ni wa wundi wabashije kwigenda akirunguruka kwigendamo imbere wenyine akimenya naho ubundi utari wimenya reka ndangirize kuri aka gatekerezo ngo hari umuntu umwe w'umunyabwenge cyane ariko ngo abantu bahoze basanga bakamubaza ibibazo kandi ngo byose akabyishura nuko rero bukeye mu gatondo haza akana ati njewe ndashaka kujya kumubaza ikibazo babaza akana atari ko se wakantuwe wahunze igihugu wakantuwe uragira ngo nawe uje kubaza uri kiriya gihanga ngo abantu babajije bose hakabura umutsinda hakabura ikibazo kimunanira atari ko murandwanyiriza iki mwareka nkajya kumubaza ati ngaho gagenda umwana aragenda afata ikinyugunyugu agifata ntiyakimweretse ahubwo yagishize mu gifunsi gutyo amusanga agifite aramubaza ati rero nshaka kukubaza ati icyo nkubwiye muri iki gifunsi cyanje mfitemo ikinyugunyugu ariko ndashaka ngo umbwire iki kinyugunyugu ni kizima cyangwa ni gipfuye kiri muri iki gifunsi umugabo arareba ikibazo kimubana ikibazo koko nimvuga ati kirapfuye arahita akirekura kigurukire nimvuga ngo ni kizima arahita ahonyora gatoya ntanabibona kiraba gipfuye ubwo musubize ngo iki arangije aramubwira ati mva imbere wakanawe ati byose byaterwa nawe cyaba kizima cyaba kipfuye dore ko byose byaterwa nawe ndumva araho narangiriza na nsubiza abo bavandimwe reka duhe ni jambo na Enoke Rubera ngo nawe Aimable Birangwa yakuvuze wowe nawe ngaho gira icyo umusubizaho oya ntazo numvise okay ngaho Aimable araho ngaho muri uvira ngaho Aimable Birangwa reka ngo uri jambo ngere uvuge biriya wari wavuze kuri Enoke Rubera ngo gusa abyumve hanyuma gusubize
Narimvuze ko Enoke Rwirangabo ari intwari ari umugabo twemera umugabo tuzi kabanshaka kuko ari we mugabo wovuga ijambo rikumvikana ari we mugabo wovuga tukemera ariko bari yabonde bari yabose bari hanze ka jambo narimwe ni bari hanze y'igihugu ko baradusakuriza Enoke ariko nyashaka gusubiza nyamuhombeza kubera ari amagambo atatu nyarishaka kumusubiza mbere yuko Enoke Rwirangabo avuga yari kumubaza ikintu yavuze ngo iyo bateye ibuye mu gihuru rifata inyamaswa yamirije ari yifashe ayashatse kuvuga ko ari nje wafashwe se n'ijambo reka mvuge kuko irizavuga ntizamuhungishije mu gihugu yamwuze mu gihugu atari abandi bakirimo nimba yarahungishijwe mu gihugu n'amafuti ye naragumi yari n'amafuti ye cya kabiri hari ijambo yavuze ngo nguzari kuvuga ngo nzi imbere wakana we ndikurakana umwana no wahunze igihugu kuko hahunga uzi ko yatinye kandi utinye ni uzuba mwana umugabo n'ubusigaye mu rugo niwe mugabo buryo iyo umugabo ahunze umugore umugore agasigara mu rugo wa mugore ni ubaye umugabo iyo umugore na nyina bahunze abana niyo bazasigara abagore abagabo mu rugo icyo nyabwira Enoke Rwirangabo nyamubwira ngo bari yabo hanze kibadusakurize Enoke Rwirangabo ndamuzi zini wiwe nzina watuye kuhura ranzi jana kujana ndumu pasteri sinfita wenyega niye araba mai araba atukirugu aneho ndaba antubanzi unguka mubi pi muri uvira ndazwi mfite na adrese sindu mwenye politiki nji aba antubanje wara puli abavuze ibanje barahunze n'abavuze ibabavandimwe banje n'abavuze ibabaturanye banje babanyamurenge n'ababembe ndabazi n'abanyindu ndabazi dukeneye ko haza bahora gusa nyuma y'icyo nta kindi ariko bariya badusakuriza bo hanze ntabwo bazokubakira hari abanyakinsha sabanyakubwira n'ababesi izindi bazokubakira hakenewe abanyamirimba abanyaminembwe abanyabijombo abanyarurambo abo niyo bazubaka aho plateau ariko abandi ntabwo bazokubakira inzu yubakwa na nyirayo ntabwo yakubakwa n'umuntu wo hanze. Okay, ngaho reka bagusubize. Ngaho nyamuhombeza twongere tugusubize ijambo umusubiza hanyuma tujye kwa Enoke. Oya ntago nshaka guterana amagambo, ntago naje guterana amagambo kuri BBC rwose nabwira guwumva kandi ntago nshinzwe, ntago ndi responsable w'imyumvire y'umuntu. Urumva ko wewe yumva ko namwisakana ariko ubwo ntiyanyumvise, yanyumva ntiyari gusubiza gutyo. Cyo ni cyambere, cyakabiri Enoke uko anamuvuga nkuko kwese tuje Enoke nk'umuntu w'inararibonye nk'intwari ubu butwari avuga ho Enoke suko Enoke atagiye gufata intwaro nawe ngo arwane yakoresheje impano imurimo iteka ryose avuganira igihugu kugeza nubwo bene wabo ubwabo ahungaho nuko batabivuga kugeza nubwo nawe bamufata nkaho ari umwanzi wabo muri bubwabo ubwo rero tujye tureka tubwizanye ukuri tureke gushimashimana umuntu arakurya ibirenge akaguhuha mu mutwe ubwo tujye tubwizanye ukuri erega turaziranye muvandimwe dusa sinzobe tubane mu mahoro amoko yose akeneye amahoro hariya ariko mwene wanyu nakora ikosa mubwira ati iri ni ifuti nicyo kizadukiriza igihugu tureke gushigikirana mu mafuti naho kuko umuntu yavuze ibintu kwa byumva akaba ari yazira ntabwo aricyo cyakagombye kubika ibibazo. Oya rwose oya pe kuko urumva iyo twageze ikinshasa baratwita ngo muvaha mwabanyarwanda twagere inaha natwubwacu tugacocora twagere nkanje ubwanje bamwe iyo ngeze mu bandi banyekongo baranyirukana ati genda wa munyamurenge we genda wa munyarwanda we nagera mu bandi nawe ati genda wa kizayirwa aho se amaherezo nayahe nayahe turavahe tukajyahe nuko murakoze. Okay, reka rero none ijambo turi he Enoke Rwirangabo ngaho nawe wabyumvishe ibyo Aimable Birangwa avuze aragushima ariko arimo aramagana bari hanze. Nawe niko ubyumva hanyuma wanagiraho ukanavuga impamvu wadusabye ko twongera kuguha ijambo na cyane cyane kuko uvuga yuko ngo telefone yawe yari yacitse igihe nyamuhombeza ombe yasozaga hanyuma ntiwashobora kumva ibyo yavuze. Murakoze kuduha ijambo ariko nashakaga kubaza Aimable kugira ngo nze kumenya uwo musubizo uwo ari we ambabarire ndabimubaza niba ari umunyundo niba ari umucwero niba ari umunyamurenge bizamfasha kumusubiza kuko
ntanabyo yanambajije birebire kurushimira mu kinyamurenge bazita gushekererwa hari ubwo gushekererwa nyine bitabaje ariko gushimira umuntu ndumva ari bizima nta kibazo n'umufurero kwari no kumugana n'igifurero kumvikana koko njyewe ndakije ngaho nimuvugane gatatu akumve umufurero wawe ngabera kukabara shoko lwari kirwenge akabera n'abanyamurenge barira barusaga babimira barira ba doktere ba runyambo ba vya mungu akabera n'abarira ba bashira keshe vya bashira kerutonesha akabera n'abanyina ya kera na anga kera na yubukuri kera na yubukuri mufurero reka tu katukomeje no biraza kungora kuko havuze abantu benshi ariko bavuze amagambo akomere reka ntangirire kukabazo numvise nyamuhombeza mvugaho ngo kera Enoke yavugisha ukuri aho ni muri rya emisiyo yatambutse ariko ndafatira n'abantu arangirije anshima avuga ngo mwene wacu bigeze kumva nabi ngo kubera ko navuze ukuri izo byarabaye ariko icyo nsaba nyamuhombeze nawe ubu ngubu ni uko umunsi nzumva ko bene wabo abo nshaka kuvuga ni abashi kuko habaye bipolarizasiyo cyangwa se habaye ayandi moko n'abanyamurenge cyangwa habaye abanyamurenge n'ayandi moko iyo ntambara igize imyaka myinshi cyane yatangiye cyane mu kibazo cya nationalite abandi banyekongo bo mu Rusizi kivu cyane abari mbere barahaguruka batwita abashitsi baje kumwe babivuze amateka yazo ariko icyo nshaka kumenya muhombezi ni uko kuri none nzumva ko yavugiye abanyamurenge abandi banyekongo batari abanyamurenge bakamugaya bakamwita umugambanyi kubera ko yavugiye abanyamurenge icyo ndagitegereje ko azagikora kandi agikoze vuba zamfashe hari igihe kimwe nigeze no kumubaza we ndamubaza ndetse igihe yakoroganye n'abanyamurenge ko nari nzi nyine yavugiraga abanyamurenge ntibyari byatangiye ryari mbajije abantu bane ku ruhande babona nk'uko iyo nkompurehanshe cyangwa ubwo bwumvikane buke n'abanyamurenge ko zazanywe ngo n'igihe nyamuhombezi yumva mu izina ry'abanyamurenge cyangwa se kuripfuza ko ndavuga ntaruka kuko muri iyo minsi ishize nyamuhombezi yabaye nk'ubivuga avuga iby'amateka ngo muri 60 ibibazo bya nationalite muri 60 ahavuga ikintu ko itegeko rya nationalite rivuga ko nationalite yo muri Congo dufite yemejwe umwaka bafashe n'umwaka w'1960 yongeramo kandi kavuga ngo nta zina ry'abanyamurenge ryari rihari ndemba ibaye gutyo ibigiye gucurikwa ntibicumvikane tuvuge ngo ababaye abanyamurenge abiswe abanyamurenge niba ari muri 60 cyangwa 65 muri 70 muri 60 bari bahari mu 1885 igihe imipaka ya Afurika ibayeho abo bantu bari bahari amateka ya Kongo atwigisha ko abo bantu bari bahari imipaka yabasanze aho bari abazungu ndetse babitaga amazina benshi abashakashatsi bavuga ngo babitaga wa Rwanda mu banyarwanda watusi pa watutsi na watuzi mu bitabo hari ibitabo binyuranyije bavugaga gutyo kumva beba tugomba gukora niyo kumva ngo se abo bantu nibashake baba bayise sinzi izina baje kuyita ariko se abo bantu bari bahari
igihe mitaka ya Afrika yabagaho ibisubizo nuko bari bahari cyangwa wabivuze niba ari Makombe niba ari Jerome izo bintu abashakashatsi b'abanyekongo abanyabwenge b'abanyekongo cyane cyane abo muri Kivu cyane cyane na Sud Kivu cyane cyane territoire ya Uvira na Fizi na Mwenga kuko abanyamurenga aho batuye ni mu misozi ihuriwemo n'ayo materitwari abo banyabwenge rero bo mu rusiki bo mu yandi moko tubana igitondo kimwe barahaguruka sinzi uko cyitwa icyo gitondo ariko kuri twa abanyamurenge ni gitondo kibabaje n'imba tugendana ejo bundi hari umudepite ngo nivuga ari mwinshi ni mwene wabo na nyamugongereze abare n'ubunyangeze yari handagaje kandi ni umusore muto yari handagaje atangaza audio aravuga ngo twebwe abanyamurenge twaje ngo turabarefugie bo muri 59 njyewe nabutse muri 57 namukiye ku kiryama data yavukiye murenge sogokuru yavukiye murenge ubikora mutyo ari n'umudepite abarimo yigisha amacyakurya abarimo yigisha ku munyamurenge ari mubi atari umunyagihugu agomba gufatwa agashirwa mu mategeko ataraye abanyagihugu contradiction nk'amuhombezi akora yigeze kuvuga nasibuka sinzi ku mwaka kandi nk'uko yavuze nyine muri za media cyane bidufi yatangiye kuhavugira kera cyane niva ni ukugere kimwe yavuga ngo abanyamurenge ngo bakunda Kongo ngo n'uwabacamano ngo yoyamara hayaca rimwe akababwira ngo nibahakane ko atari abanyekongo ngo yamara izo niba mubesheye wenda anabona umwanya arabibeshuza ariko rero nyamuhombezi ahageze ubu ngubu ageze ahandi sinyamuhombezi uwo wavuga izo icyo gihe ubu ngubu barabivanga hari n'ubundi yindi emisiyo mberuka kumva avuga ngo abanyamurenge baje kera n'ubu yabivuze ko baje kera nta kibazo cya nationalite bifite ariko yamara akamabishyiramo kontradisiyo kontradisiyo yo kuvuga ngo harimo abanyamurenge ideologikema FPR iryo jambo ni ijambo ryo kwambika abanyamurenge ubugome bw'abandi bakongomani ni ijambo ryo guhindura abanyamurenge abagome ba Kongo kuko muri Kongo izi ntambara zije koko baguma kuzitirira nyine abanyamurenge njyewe narabuzamaganye niba arizo yanavugaga njyewe narabuzamaganye n'ubu nazamaganye ariko reka muhire nyamuhombezi ko iyo ideoloji ya FPR hayavuga izo ni ibihimbano n'ibihimbano byo kujaboriza umunyamurenge reka nkubwire nyamuhombezi nguhe na referanse n'abanyamurenge bose n'abarya wavuga ngo ni RCD ngo ni iki kuri uyu mwaka ushize mu ntambara nibwo zari zitangije ikinshasa twanditse memo y'itariki 25 y'ukwa gatanu umwaka ushize nzayikohereza kandi wenda wabona ishize muri iyo memo twamaganye Reditabara n'abarundi mpora mbivuga kuri za media hari n'igihe mu kwezi k'umunani 2018 aho Jerome yari yavuze ngo bishyira bivuga cyane reka turishimire icyo gihe narayamaganye igira komiki Reditabara n'abarundi b'abatutsi n'abahutu bavuye i Burundi bageze i Rwanda baraza babana n'abamayimayi bakora aliyanse nibo basenye irya ho plato kubasha rero umuntu nka nyamuhombezi kese nta informasiyo ariko ibintu byarayigitabara ngize iminsi mbivuga kandi nkavuga iyo bavu ubwo rero nyamuhombezi akanga akavuga ngo no mu kibazo ngo kiri mu minenge ngo n'abanyamurenge ngo bakorana na FPR noneho ga tunabivuga uko biri niba FPR ariyo yohereje Reditabara abakorana na FPR ni ba mayimayi kandi birazwe
niba nyamuhongeza atabizi kuvane umwe agenda bimenye yamagane mahimayi ikorana na Red Tabara yavuga i Rwanda ndagira amakombe yamushubije aramubwira ngo ni gute perezida wa Kongo agenda i Rwanda adatumayo bantu nawe akajayo atarumvisha u Rwanda ko tagomba gukorana n'abanyamurenge aho niba zaramunaniye abo banyamurenge b'abaturage bari mu minembe bahaye bashira ni gute aribo boryozwa iyo cooperation yananiye igihugu ariko bamara ngo abanyamurenge sinzi ko bangana ako kantu ndabona kukabwira abandi bari i Kongo nkavuga ngo harimo akantu ka complex mu mateka ya Kongo bigere kuvuga ngo hari itegeko ngo ryasanga ngo nabisenga Imana hari impfu z'abakongomani bose za miliyoni umuntu umwe noneho bigasa nko gutuka abandi bari i Kongo ni ugutuka igihugu bazabireke izo bintu ni propagande zo kudutesha abandi bari i Kongo kugarura ikibazo dufite cyatangiye kera nyamuhombeza amenye ngo muri 64 njewe nari mpari ikore primeri 1964 umwaka w'amashuri bamayimayi abo wita bamurerise baratera bafata Uvira bafashe Uvira duhagarika amashuri naje kongera kwiga amashuri muri 1969 iriya misozi arayihuze yose kubera bamayimayi bamurerise bariya barimo batwica none iriya ruguru n'abuzukuruza babo ngaho intambara njyewe nzavuga ngo intambara zaje kukurikira n'ingaruka yego ibihugu tubana bisigiramo uruhare negatif u Burundi n'u Rwanda ndetse n'Ubuganda njyewe nzavita ngo ni intambara z'izuririzi ariko urwango rwarabibwe n'abanyapolitike bo muri Sud Kivu bayamoko tubana ndetse n'iyo bigeze mu bashi hariho ibintu za politike ariko mu bashi nta bwicanyi turagirana n'abashi reka nkubwire ko se ishe wa karafa arahuriya nishwe n'abajenesi abo twita abajenesi niko bitaga ngo leje la jenesi n'abafuye muri 1965 abo bita bamushishi nicyo gihe bapfuye inka igenwe data inka ziba zanyazwe kabiri kakuriya bikorwa ubwicanyi bwarakomeye intwaro zarongeretse ubwenge bwabaye ideoloji iraza sivuga ngo abantu bapfuye icyo gihe ngo barangana nabo ubungubu ruguru harasenze ngikintu cya barikanibase abanyamurenge nibashake babe muri yo ariko njyewe sinemera ko wenda bageze miliyoni abandi banyiri Kongo ni miliyoni hafi ijana kumubiriza imiliyoni ijana ngo hari miliyoni imwe ugiye guca mu gihugu izo sizo reka nongere mbwire nyamuhombezi nk'uko Makombe yamubwiye ariko gira urangize kuko hashize igihe kinini cyane urimo uravuga reka ndambize yarangiza please reka mbwire nyamuhombezi nk'uko abivuga rebeliyo za nyuma akunda no kubivuga akavuga ruberwa akavuga nyarugabo narabahamaganye namaganye RCD ariko uruniga ni umushinzi wabo yari nyamuhombezi n'uwikabara bishimwa n'umuntu wabo none se dufate ngo FPR ikorana n'abashi icyo nshatse kuvuga urwango kwanga abanyamurenge biraruta ndagira n'imyaka nyamuhombe zisimuza imyaka afite ariko byatumye kera abyitondeho ubu icyo tuvuga ntabwo ari ukuvuga ngo muri ituri ngo abantu barapfa yego barapfa no muri kazaya ariko icyo tuvuga nuko hari consensus sinzi ukuntu nakivuga kumvikana gushyira hamwe abandi banyiri Kongo bose ibyakozwe muri parle muri ya munsi interpelarurerwa habaye consensus ko umunyamurenge ari umwanzi wa Kongo icyo nicyo tuvuga kandi izo bintu ntabwo ari ukwiyitirira genocide na victimisation no kugira gute
kandi suko tuyikunze ce sont des faits les faits qui les faits parlent ni ibintu bihari ni bikorwa biboneka cyo muri kimubari ya koro ni bita no muri deba ryo na muri deba konje rwandu batandatu bose baka bisataka mu icyo kimbero agende nawo umugabo bene wawe bazamange abagire ko barimo bategura kumara abanyamurenge bene wabo bazamwanga nanje nabwiye abanyamurenge ngo bicuje mu ntambara y'u Rwanda bamwe barahamanga nawe nagende abwire bene wabo ko abanyamurenge n'ubwoko butoya na organization bufite nta na mugambo hari abavuga urakorana na FPR hariyo n'abashi barumiza niyo bari ariko reke kwitirera abanyamurenge bose kugira ngo atamubiriza abamayimayi na ba regitabara na ba forebu bose bakoalize hari ubu ngubu twavuga ko tuzandika ko turamarwa na koalisiyo regionali irimo n'abandi banyekongo ishyirahamwe murakoreka. Urakoze cyane. Reka rero nyamwombezo wamwumvishe ngaho nawe musubize. Mbega ninsubiza ko birasaba ko tuvuga umwanya ungana naho twaherera. Gerageza uhine. Uhine. Ntabwo byoroshye kubihina ariko reka ngerageze. Okay. Ariko biragoye kubivuga ntaruka. Nda wenda nubwo naheri inyuma ati nzabanze nanje ati mvuganira abanyamurenge kugeza ubwo bene wacu banyanze. Cyakora ndabanza nshimire Enoke ndamushimira rwose kuko akenshi niyo avuga ibintu ubona bifite une certaine orientation ariko icyerekezo yego. So ndi mu bantu ba mbere nabivuze muri 2011 kuri iki kibazo bavuga ngo abanyamurenge s'abanyekongo nifashishije inzandiko za ba Joseph Mutombwe ba Jondwe nifashisha ibitabo bya ba Rulemesha nifashisha ibitabo bya ba De Pelchin ba Nyamacumbi n'ibindi numvisha abantu kuntu igice cya mbere cy'abanyamurenge cyabyitwa abagabika n'abanyabyinshi igihe bakandagiriye kuri muri Rusizi n'igihe bazamukiye imisozi kuva mu myaka ya za 1510 izo bavuga za Conference de Berlin zitarizana baho rero umuntu wabayeho mu kubutaka bw'igihugu kuva icyo gihe umwita umushitsi nkande ese nukutamenya amateka ibyo bintu narabivuze kenshi cyane sinshaka no kubigarukaho ubwo niyo mpamvu navuze n'ubushize nti ubesha nuzibesha akavuga ngo azazana amakamyo ubukeye mu gatondo abapakira abasubize ngo sinzi hehe nico nari nshingiyeho cya mbere nukuvuga yuko n'abanyekongo nk'abandi bemere ko dusangiye n'ibibazo kandi ko n'ibisubizo tugomba kubishaka hamwe icyo ni kimwe. Ndarasa ku ntego rero hari ijambo yavuze by'urwango aho rwaturutse ngo abanyamurenge banyikorere abanyamurenge batangire kumva ko ndi umwanzi nta muntu ngamije kuba umwanzi we ariko icyo nshaka kubibutsa ni kimwe na Enoke yumvireho Gandhi yaravuze ngo il ne vaut pas la peine de soulever l'arme pour se créer des ennemis, il suffit de dire ce que l'on pense et surtout de dire la vérité. Gandhi yaravuze ngo ntibigusabye guterura intwaro imbunda kugira ngo wiremere abanzi ngo birahagije byonyine ko wahaguruka ukavuga ibitekerezo byawe na cyane yuvuga ukuri abanzi bo barizana. Ndakomereza aho rero ati byatangiye gute ntago yabirasheho cyane ngo abirangize ariko nyuma yo kuvuga ibyo byose abanyamurenge bakampa amashi bakankunda bakanshima bakagira gute umva nyirabayazana na Kidobya. Kidobya yaje umunsi navuze yuko izi n'abanyamurenge muri izo iyo myaka yaba Serugabika na byinshi igihe bambukaga ntibigeze bambuka iyo abantu bose d'office nimvuga bambuka sibo bambutse gusa kuko nabandi bose muri Kongo abize za migration n'ibindi barabyumva igihe bambukaga baviyo bavuye ntago bigeze bambukana izina ryitwa umunyamurenge iryo zina ryaje ndetse nyuma ya independence
nyuma yu hagati y'umwaka wa 1972 n'igihumbi kimwe 1974. Uko byatangiye rero ati byaje gute iryo zina ryaje gutangira ari uko nyuma ya independence urumva ko bo bari bamaze de siècle bari ku butaka haje kuza kwimpunzi zivuye i Rwanda ziza zitwa uko zitwaga kose. Nuko rero haza kugira yuko hagomba kubaho na za recensement wenda n'amatora n'ibiki n'ibiki bo ubwabo baza kugira inama byumvikana yuko abandi bari basanganywe nabo kuko bavuga ururimi rusa mumbabarire kubivuga gutyo ati bazageraho batwitiranye twebwe abasanzwe mu gihugu nk'abene gihugu n'abariye bavuye i Rwanda. So uko byaje guhaguruka uko bagiye inama naho zabereye narabivuze bahitamo kwita iryo zina ry'abanyamurenge bajya kureba guverinere w'icyo gihe bariherereza umugisha kugeza ubwo ryemejwe gutyo ariko ryemerwaga nk'izina ribatandukanya na babandi bavuye i Rwanda ntiryemezwaga nk'izina ry'ubwoko batari basanganywe. Icyo ni cya mbere munyumve neza. Ayo ni amateka bazi ubwabo abo bari kumvugisha ntabwo ari ibihimbano ndi kuvuga. Rero iyo mvuga ngo izina abanyamurenge ntiryigeze riba izina ry'ubwoko kugeza ubwo rihimbwe uyu munsi bagashaka kuri kwemeza nk'izina ry'ubwoko runaka ntanga n'abanciye amabere. Reka nifashishe igitabo cy'umunyamurenge cyangwa se mwene wabo w'umunyamurenge Joseph Mutambo. Mfite igitabo hano Joseph Mutambo ubwe yiyandikiye cyitwa Le Banyamurenge. Qui sont-ils, d'où vient-ils et quel rôle ont-ils joué dans la libération du Zaïre? Abanyamurenge ni bande bavuye hehe n'uruhare rwabo mu kubohora Zaïre. Muri cyo gitabo ngiye kuri page ya 16 no kuri page ya 17. Kuri page ya 16 hariho hypothèse ya mbere ubwe yanditse ndayisoma mu gifaransa nyisobanura. Aravuga le nom Banyamulenge résulterait selon Roulemesha de la combinaison des deux éléments linguistiques Banya, préfixe désignant l'origine ou l'appartenance, et Mulenge qui dérive du mot Umulenge signifiant village ou hameau. Manukihas, Aravuga. Le nom Banyamulenge serait dérivé d'Abarenge, des amis des anciens qui auraient séjourné dans la région des Grands Lacs avant la dynastie d'Abanyiginya, qui ont régné au Rwanda depuis le 16e siècle. Aho, nibo bari kuvuga sinjewe. Deuxième hypothèse, baravuga, le nom Banyamulenge serait lié au village Mulenge. De Pelchin le précise en ces termes. Poursuivant leur migration vers les hauts plateaux de Litombwe, les pasteurs fondèrent leur premier village entre Sangue et la localité de Lemera, actuel chef-lieu de la collectivité de Bafulero. Hano muri make baravuga ati iri zina rikomoka ku magambo abiri yitwa Banya. Banya bisobanura nk'abantu bashaka kuvuga ahantu runaka, naho Mulenge n'ahantu hazwi bose barahazi. None bakarihuza bakavuga ati Banyamulenge nk'uko mwavuga Banya Londres, nk'uko mwavuga Banya Sydney, nk'uko mwavuga Banya Uvira, nk'uko mwavuga Banya Masisi, nk'uko mwavuga Banya Rutshuru. None ivyo byahindutse izina ry'ubwoko gute? None ga rero abantu burya baba bashaka ngo nubashima kurya bavuga ngo les chiens n'aiment que quand on les caresse vers la direction de ses poils. Ubwo inyamaswa yose simvuga imbwa yenda nabyo batavuga ngo nabisimbwa, ariko inyamaswa yose ngo ikundu yishishira uganisha uko ubwoya bwayo buryamye. So abantu nibumva ko niba navuze yuko ari abanyekongo mu bandi bagashima, ariko nibemere yuko bafite n'ibitabo ubwabo byiyandikiye bavuga ko izina Banyamurenge atari ubwoko ahubwo risobanura yuko ari abantu bakomoka i Murenge. Ariko se nanone nitujya kure ko ariho barahitaho banyanga burundu, ubundi se kwirinda biyitiririra ngo Banyamurenge, none se batuye i Murenge ahubwo ko batuye Minembwe? Kuki batiyita Abanyaminembwe? Abantu nibyo mpamvu nababwiye ngo nitugarame tuvugisha ukuri. Impamvu ikibazo kirimo nuko iri zina baje kurishyiramo politiki ritarashyiriweho politiki.
byarashiriweho un probleme social yakagizwe n'abantu bose kandi yumvikana ariko gushaka kurihindura ubwoko bakanari duhatira ngo byanga byakunda twemere kwa rizina ry'ubwoko ngaho tudasoma ibyubwabo byiyandikiye aho niho nyirabayazana y'urwango banganya muhombeza naho kuvuga ngo mvuga ibibi nta bibi mvuga urwango naho rwatangiriye nawe yazivugiye ntibashaka ko bavuga ibibi kuvuga ngo mvuga ngo abanyamurenge ngo bakorana na RPF n'ukumbeshera aho baba bashaka kuvuga yuko ngora mu byo bita muri philosophie une induction imparfaite ikintu gikorwa n'umuntu umwe cyangwa n'agatsiko ukakitirira rubanda bose ntago ndi umusazi kugeza aho navugiye hose nagiye ndasakundego mvuga ngo harimo kandi barahari koko nta nubwo bari mu banyamurenge gusa bari no mu yandi moko ariko noneho hakabaho abasasa babakorana na RPF bamwe bakamenya kwihisha abandi bamara gukorana na RPF tuzi ko aribo bacana umuriro bagashaka kwiyerekana bamara gucana umuriro bakaza kwiyerekana nka wari abasapere pompier bo kongera kuza kuzimya turagarame tubwizanye ukuri nico kizatukiriza igihugu niba turi abanyekongo twese ntawe urufundo ubunyekongo ntawe ubereyeho kwicwa ntawe ubereyeho kwicundi ariko ntiba twemeza aka kanya ngo izina abanyamurenge ribaye izina ry'ubwoko ubuhe bwoko se bwatangiye kuva ryacu ese abo yavuze mbere ya 1960 Enoke Rubera ngabo yambwira ko iri zina abanyamurenge ryari ririho ansubiza icyo kibazo maze turangize aha gusa nibutse ko leta y'u Rwanda ibyo ibihakana ndetse n'umutwe wa leta tabara wavuzwe na Enoke Rubera ngabo nawo nyine uhakana yuko uraho ngaho muri Congo Okay, no kingawo musubize turangize. Ntabwo twa dushobora kurangiza. Uko akomeza kuvuga araje majepfo jewe akansigarwa. Nishaka ndavuga amagambo abiri gusa. Ari jambo arangije avuga ngo tubahatira ko batwica abanyamurenge. Izo bintu sindize icyashatse kuvuga. Ko tubahatira kubica abanyamurenge. Navuze yuko dushaka guhatwa kwemera ko izina abanyamurenge ari izina ry'ubwoko runaka. Nje kuva kera nagiye mvuga yuko muri abatutsi kimwe n'abandi iryo zina ntago ari ry'ubwoko. Mbore kananje mvuga igitekerezo cyanjye. Ntawe duhata ngo atwita uko dushaka gusa. No. Kagahato kigeze kaba. Nta muntu twahase ngo akomeza twita abanyamurenge ariko reka nongere mbaze ansubize directement ese le grandes ethnies zo muri Congo yazinyibutsa nyamuhombezi amoko manini atuye muri Congo ribande icyo kibazo nakigusubiza ntago nkiburiye igisubizo ariko winsubiza ikibazo ndakubajije ngo ukisubizanye ibindi bibazo nabajije weho banze unsubize ese ushobora kwemeza abandi banyekongo ko mbere ya 60 iryo zina abanyamurenge ryari riri muri Congo reka ngusubize rero ndumvise utinye kunsubiza kandi ntacu utinye utinye ubusa ko turaganira ntabwo ari kubanza ngurashingwa ngaha ntanagasohoka gutsinda icyo nshatse kukubwira ufashe umwanya muremure kudusobanurira orujine y'iryo zina wenda ni n'abandi batari abanyamurenge wabasobanurira uko ushaka gusobanura kandi izo mutambo yanditse nka sherifere nk'umushakashatsi avuga za hipoteze ngo kuzivuze sindi mumugo duhaye tuvuga ariko icyo nshatse kuvuga impaka ziba muri iryo zina kandi nizo wihishemo nawe kandi mbivuge sinzi ahantu wahindukiye ugira viraje usubira inyuma njyewe ko ndavuga ko atari uko nari mvuze icyo nshatse kuvuga intambara iba muri iryo zina ngo ni uko twitiriwe umusozi w'ahantu ngo w'abandi bantu nicyo nicyo kibazo nicyo nyirabayaza ariko kwitirirwa umusozi kwitirirwa ngo ni abanyenaka reka nkubwire kwa moko nakubazaga muri iswari ko twazaga twiga bazaga bavuga ngo hari le bantu le sudane le nilotrike e le trigime le nilotrike ni ijambo ribaho rivuga abantu baririye ku uruzi rwa nile bakitwa le nilotrike abo nilotrike rero titubizi ntituzatubimenya niba ari umuntu umwe wababyaye niba ari iki ariko n'abashi ngituzi niba ari umuntu umwe wababyaye kugira ngo bitwe abashi
ariko hari nabanuzi inono niyo niyo debatuza yigire hari abashakashatsi bagize hari abanuzi abanuzi n'abantu aparente kubatuzi niko niko bazabazanje ikibazo wagikwepye sorry nta kibazo nakwepye twebwe twaramuze ngo uje wanabisobanuye neza pour éviter la confusion twebwe twigise gutyo aho ikibazo cya kabiri havuga ngo politisation ese nitwe twagipolitije cyangwa n'abaturwanya bagipolitije kugira ngo batubwire abashyitsi ekute naho uri hehe naho uri hehe uri hagati ya bugambo wowe ugomba kugira aho uhagarara kuko neutralite n'est pas de ce monde non ho kugira ngo baturwanye ngo batwereke ko turi abashyitsi kandi ngo ko wenda tuvukana n'abatutsi b'urundi yego izo ziduhata ngo turi abatutsi icyo kibazo ça devient débat reka nkubwire ko hari n'abatutsi muri Tanzania hari n'abatutsi n'abandi basa n'abatutsi sinzi ariko aho bari mu Rwanda ni Burundi nuko reka nkubwire ko n'abahutu bari muri Congo izo kandi nabyo barabizi n'abahari batuzi ariko mbaye nkubwira ngo wabyumvise ariko rero ko ndayoberwa debat yawe icyo ushaka icyo ugamije icyo ushaka icyo wanze niki wanze ko turi twabanye ikibazo cyawe nagusubizaga ikibazo cyawe uko wavuze aho wavugaga mbere ngo urwango rwanje bwo kwanga abanyamurenge cyangwa se bo kunyanga ngo rwaturutse he nagusubije nifashishije igitabo cyanditswe namwe ubwanyu kandi kindi nongeraho kuri YouTube hariho YouTube ya Zarias Ruberwa ari kuvugana n'umunyamakuru witwa Marius Muhunga ari kuvuga ati nous sommes des tutsi et nous l'assumons kandi kuba umututsi ntago ari cyaha nanje ndu mushi undi nawe ni umufuriro undi nawe ni umurega undi ni umunyinyi reka nkubwire ko wenda duhatuje imbaka zitarizo ikibazo cyawe ni kihe niba twiswa abanyamurenge turi n'abatutsi ikibazo cyawe ni kihe nta kibazo mbifitemo nje kandi si wewe nabibwiraga si wewe nabibwiraga nje nabigarutseho nabigarutseho mbikomozaho kubera abo banyikoreye ngo navuze yuko izina abanyamurenge ngo si izina ry'ubwoko kandi referanse nazibahaye nabahaye ba de Pelchin nabahaye ba Mutjondwe nabahaye ba Rulemesha nabahaye ba Zarias Ruberwa ibyo bavuga kuri YouTube none niba bamvuguruza bakanyanga ngo nuko navuze gutyo kuki bataza kuri YouTube ngo bavuguruze na Zarias Ruberwa kuki bataja kuri BBC ngo bavuguruze Joseph Zondwe kuki bataja ngo bavuguruze Ruremesha kuki bataza ngo bavuguruze De Pelche bamwite na umunyamwe zangu ni nganje itonde nukuvuga ngo abanyamurenge ntiturumbwoko ntiturumbwoko kubera iki ntago mvuga ngo abanyamurenge si ubwoko oya navuze izina abanyamurenge kandi noneho wowe sinumva ikibazo cyawe abarwanya izina ry'abanyamurenge twe baturwanya ko tutari abakongomani naho muvanga ibintu abantu bose bavuga ati ibyo na mwari politije kurenga bande bavanga babo babivanga none ko nakubajije nje nakubajije soyon précis banya makuru mumfashe mumubwira subiza ikibazo nabajije subiza abari kumva badusobanure twembi avant 1960 banya makuru mumfashe kugisubiramo niba ngibajije nabi mbere ya 1960 nawe zani igitabo nkuko nazanye iki cya Jondwe uzane referanse nki za Rulemesha n'abandi ushakuzane ariko nawe wemeza bari gukurikira iki kiganiro yuko avant 1960 avant 1972 izina abanyamurenge yaririzwe muri Zaire subiza bari kutwumva maze bangira umunyabinyoma
ndabona Enoka acitse aracitse reka nacyo reka dukomeze kuko ariko nibareke umva pele abantu nibareke tuje tuvuga ukuri none si ibi bitabonije wabyanditse ariko bene wabo babyanditse inda ndamugarura kuko telefone yari yacitse buretse ndamugarura reka mbanze mpe umwanya kuko arabamaze igihe bategereje kugira ngo babaze ibibazo David Gakiza umaze igihe utegereje wowe uri muri Swede washakaga nawe kubaza ibibazo byawe nyamuhombeza ngaho reka tuguhe umwanya Mbere yuko mbazanya muhombeza wenda reka ngira ico nongera mu bibazo by'izo ntambara ndaza kuba kwihuta sintinda cyane kuko amagambo bayavuze menshi mbere wenda no gutanga pole ku banyamurenge bose abakuwe mu bintu byabo abanyazwe inka abiciwe abantu abari hanze pole cyane kuri bose cya kabiri nakurikiye ikiganiro cy'ubushize nari mfite ibitekerezo byinshi wenda umuntu yakongeraho ariko bitewe n'ibyo nyamuhombe zavuze na bagenzi banje hari byagiye bihinduka ndaza kwihuta ubushize hari abantu benshi bagaragaje yuko ikibazo kiri hariya mu iminembwe harimo ikibazo cy'ubujiji mu baturage leta wenda yagerageza ikareba izo yakora kugira ngo abaturage bajijuke icyo ndaza gukorisha abantu wenda babivuze nka bangahe mu kiganiro cy'ushize njewe uko mbona ibibazo bitera ziriya ntambara nta kibazo cy'ubujiji kirimo nta kibazo cy'ibindi bintu byose harimo ikibazo cy'urwango urwango runagaragara no muri aba bantu bamaze kuvuga nonaha uhita wumva ikibazo neza aho kiri ikibazo cyacu cy'abanyamurenge hariya twagize ikibazo gikomeye cyo kwangwa n'abantu bagenzi bacu b'abanyekongo bitewe n'ukuntu dusa inkomoko uko tuvuga ko turemye hari ibintu ndibugarukeho nk'abingahe nihuta wenda nyamuhombeza yavuze ubushize kandi bihuriyeho na ideoloji y'aba bantu bamayi bavuga ko tutari abakongomani tutagomba kubona ubutaka tudafite droit zo kuba hariya mugomba gusubira iwanyu Rwanda ibintu nk'ibyo cya mbere wenda naheraho intambara twazishoweho n'abategetsi bamwe muri Congo bafatanyije n'abo baturage bose ba mayimayi biroze bishambuke n'abo bandi pana leta ndavuga njyewe nk'aba abantu ku giti cyabo bari muri leta baba mu gisirikari haba muri politike abadepite abantu batandukanye buzuye cya kintu navuze cy'urwango rwageze aho rusohoka noneho batangira gushyira ibintu mu bikorwa ibyo bahoraga bavuga batekereza babishyira mu bikorwa bashaka kugira ngo badusenyere batwirukane mu gihugu ivyo nivyo vyatumye haba intambara igize imyaka itatu Patrick yabigarutseho intambara imaze imyaka itatu isenyera abanyamurenge harimo ibimenyetso bifatika yuko ingabo za Congo FARDC zafashije mayimayi mu buryo bugaragara mu gusenya imihana imwe n'imwe hariya mu nkengero za Minembwe haba Mibunda haba za Kamombo ndabaha urugero rumwe hari ahantu bita ku Kivumu umwaka ushize hari abadamu batatu batemaguwe na mayi baje gutwara inka bica n'umugabo ari abadamu batatu n'umugabo umwe undi wa kane bamufata amatekwa bukeye abantu baragenda muri ka muri pozisiyo ya FARDC yari ihari barababaza ati bimeze gute abantu babishye turashaka gufata imirambo yabo kugira ngo tuyishingure ni ukuvuga ko bari kubaza bakegera pozisiyo mayimayi niho yiciye abantu itwara n'uwo muntu abaje kuvugana n'abasirikari barababwira ati hari umuntu umwe batwaye ariko abandi babishye rero muduherekeze turebe uburyo twafatiye imirambo barabaherekeza baragenda bafata imirambo baraza barayishingura barababwira ati wa wundi umwe twafashe reka tuvugane nabo twumve ko bamuzana baravugana nabo kuri telefoni hariho abantu aho bahamagarana na mayi bemerera ko ibimufite umuntu aragaruka ubu nyina arahari ari mu minembo ni ukuvuga ko icyo ni gihamya yuko bakorana
nibo babaha amasasu nibo babaha ibikoresho byinshi na ideoloji ziva muri abo batsumuriro babumvisa ko abanyarwanda abanyamurenge ariyo bita abanyarwanda bagomba gutaha bahawe komine iyo nayo yabaye indirimbo ubu ngubu ariko uko kwango niko niyo soko y'ibintu byose kandi urwo kwango ruva ku bintu byinshi kuva kera ku mateka maremare muzee Rwerengabo yagiye agarukaho ni ibintu wenda tutasubiramo bizwi n'abantu bose ariko nihuta ndagira ngo mbere kikindi cya kabiri kigaragaza urwango rutandukanye n'ubujiji bw'abaturage bari kundondo bari rurenge bari hehe ahantu hatateye imbere batekereza wenda bicishije make umuriro waswa n'abari Kinshasa ndavuga abantu nk'abafayuru abantu nk'aba bitakwira abadepite mwabonye bamuhinda ubushize bande basakuza bavuga ko ubutaka bwagiye igihugu cyabaye balkanize bikini biki ibintu bene ibyo ibyo bavuga ubu ni ukugira gusa ngo bashire mu bikorwa ibintu bari barateguye babone uko batwirukana nyamuhombe zari kinamaze kuvuga kimeze nk'ibi kigaragaza urwango naho umuntu yavuga ibintu agasiga kagira gute ariko hari igihe umuntu acikwa akavuga ikintu kigaragaza uwo ari we n'ubujya tekereza kuvuga ngo tubahatira ngo kubita kuko batwita abanyamurenge ahubwo turi abatutsi ico donc kigasa no kutubwira ati muri abatutsi b'i Rwanda uko nyamombe zahora bivuga bigasa naho wenda dufite isoni zuko turi abatutsi nagira wenda ngo mbonereho akanya ko kumubwira ko nta soni tugira zo kwitwa abatutsi nta n'ubwoba dufite bwo kuvuga ko turi abanyamurenge kabone n'ubwo mwatugabaho ibitero cyangwa se batugabaho ibitero abo bamaye n'ibindi bitwaje uburyo bwose bakwitwaza bizavaho n'ubwo mwavuga ngo murajyanze uyu munsi mutwite irindi uko dusa uko twaremwe amazuru dufite uko turesha uko dukoze bizaguma bimere kurya mushobora kwanga iryo ry'umurenge mukatwita irindi ibyo wenda sadepa no kumutekereza ariko icyo kintu cy'urwango nicyo giteza ibibazo byose z'intambara hariya urwango hejuru urwango mu baturage bo hasi urwango mu bantu bo hagati b'abategetsi urwango hejuru ikindi wenda nakongeraho cyo leta irasa nkaho nayo bidatandukanye na mayimayi kuko imyaka itatu irashize abaturage bapfa leta yatumyeyo delegasiyo nyinshi zitandukanye ziravayo zigatanga raporo kwa perezida bwaca bakoherezayo izindi sinumva impamvu yoherezayo izindi n'ikibazo cya mbere kitarakemugwa chef d'etat major w'ingabo za Congo yagiyeyo buraca bica abantu bakavayo bwaca bakohereza y'abandi wari chef de cabinet we kamere yagiziyo n'abandi ba ministre bavayo ibibazo birakomeza umva ko nta bushake bagize bwo gukemura ikibazo kandi baza ukiri kuko abantu babo nibo babikora ibimvugira aha ibitubabwira yuko abasirikare ba leta bafatanya na mayi abantu mu minembwe babibwira abategetsi zira delegasiyo zaje barabibabwira gucyo mbivuga babereka ati runaka na runaka hari uburyo bafasha izi nyeshamba gucya mubadukurire hano cyangwa murebe ubundi buryo mukora ibyo ntibyabaye ikindi cya gatatu imihanda yose yasenyutse yariho amapozisiyo ya leta pozisiyo uko basenya imihanda bagaruka kwirundira hariya mu minembwe FARDC nayo niko ihava ikarekera mayi ikazika igasigara hajya abaturage bari bwaca bagasenya undi muhana ikigira hino kugeza ubwo abantu bose b'abanyamurenge bo muri iriya mihana irenga magana babakumiye hamwe ni ukuvuga ko ubu ngubu wenda uko barota bazi ko bazakomeza kugeza bashize umugambi mu bikorwa ariko ntibizakunda reka nyamuhombeza agusubize hanyuma dukomeze mbaza nyamuhombeza rero nihuta hari ikintu nyamuhombeza agize igihe adutsindira cya esiperi donc urwango afitiye esiperi ntaho ruhuriye nuko dusa n'abatutsi bo mu Rwanda agomba kubitandukanya
icyakabiri FDR RCD nibiki byaribyo FDR yari yobowe na Kabila Laurent Kabila RCD yari irimo abashibene babanyamuhombeza bakatintima nabandi azabahamagara babazi impamvu bageye kuzana abanyarwanda ikindi nyamuhombeza yagiye Rwanda yabayeyo bamuhaye buhungiro ubantu FPR yafashije cyane nyamuhombeza arimo bamuhaye buhungiro aja muri Finland avuye Rwanda nuko uvuga ko bamufashije kurusha uko bafashije abanyamurenge ese kuki yumva niba hari umunyarwanda niba hari umunyamurenge wakoranye na FPR kuki yumva ko yamwitirira ibintu byose FPR ikora yumva ko ibibera mu rugwiro mu Rwanda bibera mu mitwe yose y'abanyamurenge reka gusubiza navugiye nubu koko muracyari kugaruka muri iryo futi tu aho nasobanuriye mvuga ati mureke gufata ikibazo cy'agatsiko k'abantu runaka b'abanyamurenge ngo aho niho mujya mugirira ikibazo niba twavuze agatsiko cyangwa umbabarira naguhaye umwanya uravuga cyangwa tukavuga umuntu runaka niba navuze nyamuhombeza mukumva yuko mwajya kwihisha sasa mubashi kubera ko mumva ko navuze nyamuhombeza wubu nawe umaze kubivuga ati ngo mfata ibibazo bya RPF nkabyitirira abanyamurenge iryo narivuze ryari ico kiganiro wakizana navuze ko kuri iki kiganiro cyawe cy'ubushize wavuze ko hari abantu bafite ideology ya SP aho niho uvuze sasa neza aho niho uvuze neza nanabisubiramo kandi ko bahari ariko wari wavuze ngo navuze ngo abanyamurenge ngo bafite ideoloji ya RPF ntago nigeze mvuga iryo jambo navuze yuko hari agatsiko kabo bantu mvuga yuko ndetse bari Kinshasa bari Kigali bari muri Amerika bari hehe uko niko nabivuze ariko sinavuze abanyamurenge je ne suis pas fou abo banyamurenge ni nzira karengane zabo bari muri uto dutsiko dufite inyungu zabo bwite zidafite aho zihuriye n'abanyamurenge ahubwo iyo muri kwitwaza izina abanyamurenge niho muba munteranya n'abanyamurenge ntandukanyiriza abo bantu bari muri ako gatsiko n'abanyarwanda n'abanyamurenge igisubizo cya nyamuhombeza ombe rero muzacyumva ubutaha kuko umwanya udushiriyeho reka mbe nshimiye abatanze ibitekerezo n'ababajije ibibazo bose nshimira kandi namwe mwese mwaduteze amatwi mwari kumwe na Ferenga kwa ya nakagaruka.